Umusaza yarapfuye? Oya, ntabwo musaza wanjye yapfuye. Sinatinze. Mama Tracy akunda ka orange, sibyo? Muje kumumenya. Gusa ndashaka kubabwira ko mwese ubu ngubu muri abana banjye. Ntabwo nifuzaga ko mwaheranwa n'agahinda gutyo. Ntabwo nifuzaga kubabona ntawe ushaka kuvugisha undi. Muri make, sinifuza kubabona muri ubwo buzima. Eee, Benjamin wanjye naramubonye. Oh, Imana ishimwe disi, Imana ishimwe. None se ibindi bitagenda ni ibihe kuri kuntera amatsiko? Mama, nshaka ibiryo byo kurya. Wajya ukareba ubugari, hano hari ifu y'ubugari yari ihari, ariyo turarira. Dore na Natani yagiye kuza, sibyo? Ifu yanyagiwe n'imbabura byanyagiwe byose. Ntabwo nzongera. Ariko ntabwo uzi ko imico yandura, ntabwo uzi ko imico yandura. Icyo kintu nicyo mba nanga. Mba nshaka yuko ubana nanjye, ukava hano ujya ku kazi, ukabana n'abana bazima basobanutse. Usi nk'uburu urashinyika igiceceka vuba. Ntabwo wandakura. Ntabwo nakurekura, nakomeza ngufashe gutya. Okay, uretse mbanza njye muri mood basi yo kubyakira. Ntabwo ubu byo twakomeje, ni muri mood. Umukobwa agiye kumwereka niba Ngiye gutanga introduction. Bajya kuberekana ni uko baberekana. Ni uko nguko. Kubakira se? Ni uko nguko. Cyangwa banze ndeke mama bakire. Ugiye kubanza utuvuge. Mba bikunda kose cyane. Oya, nta kibazo. Oya, ntabwo ari kubibaza sitire, ntabwo ari kubibaza. Urasetse kandi urumva mama arakubwira ngo nyine umusaza we nyine ni Tracy wenyine turi kumwe ubu ngubu, wowe uhita wikanga. None se Uwo musaza uwo wese musaza we yarapfuye? Nyine ni muri ubwo buryo ubimubazamo. Utuje. Utuje. Uyu nguyu nyine niho andi nawe arabaje. Ariko ubwo nizo turakomereza ku ki? Turabivuga. Uranywesha iki? Umunwa. Warutuma hano ukajya muri sirimu, ibyo bintu nuko Ibirahuri. Nyine ubwo tugiye, njyewe ndahita nkureba, ugiye guhita uza ntaramusubiza. Yego, uyu nguyu araza kugira ngo nawe yinjire mu kiganiro. Kuko ifoto arahita ambwira ati: "None se ko naje igihe cyose simubone, ufite umusaza wawe?" Niyo mpamvu nkubwira nti: "Mama, wamweretse ifoto ya Benjamin." Araba yaje kwinjira. Nta birahuri bihari. None ubwo Nta birahure bihari? Ibirahure byose si bihari ame ibirahure. Ibihari, ariko ntabwo ari bine. Naduhereza turamusubiza. Turanywera aha nayo. Yego koma. Nyine tugiye kugira gute? Nyine ndashaka kumva neza andi agiye kwinjira, iryo jambo yarambajije. Arayishimye reka atangiye guserebura. Ngiye kujya kumuhobera. Ndamukubita. Nyigire nte? Nahise nywera, nabuze icyo mvuga. Ndagikubita. Ngo nyigire nte ubusa? Ahubwo ndamuhobera. Ese biragenda bigenda bite? Birahita bigenda bite? Irebe ku ruhu. Ayo matara kurebe. Urahita uvuga ati: "Mama, mama, nashatse kuva." Nose ni uko birangira? Ntabwo ari uko byarangira, ntabwo ari uko byaba birangiye. Gusa wowe uri direct. Umuntu bendaga kubana ni musaza we. Izina rya Yesu. Maze wikange, yego. Nabuze mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu, musaza we Benjamin, Yesu Kirisito. Byose byagenze gute? Ndikanga gute? Mwabimenye mute? Ngiye gutangira nikanga. Oya, ngiye kugasubiramo. Ngiye gasubiramo. Ewe, ubukwe bwo ntabwo ntabuhari, kuko umuntu wendaga kubana ni musaza we. Mbabarira ndakwinginze mbabarira. Uku barikanze. Yesu Kirisito. Ngopeza. Yewe yewe. Nuko mwaza mwikanga mwebwe. Kwikanga biza bigora nkopeza. Dore kwikanga. Mwese na bya Yesu. Nawe ntabwo wikanze. Yawe ikanga. Abo twagiye. Wikanze wowe udashaka. Twagiye. Oya twagiye ubwo nuko uko yikanga ubwo nuko. Ubwo biraba ari uko. Niho ugiye kuvuga reka ugiye ugasubiramo. Yewe ubukwe bwo ntabwo nibyo nakubwiraga by'ibibazo ndimo nta bukwe kuko umuntu wendaga gukorana ubukwe ni musaza. Yesu we mikrofone yawe. Yari isanzwe ari ndende. Kandi turagomba kujya gushyira mbere zamugozi. Yihorere. Gutya ni sawa. Ambo, ariko rero nikanze sawa. Naganoze. Gutya. Yesu mwami Imana uvuge nyine n'amagambo menshi Imana. Musaza we Benjamin se? Kandi arayagira. Arabayagira menshi twagiye. Turayagira ikibazo byahise byose bigenda byose. Ndayifite. Nawe utankwaye koko. Iki cyo tugiye kuganira iki? Tuyoganira iki? Nawe ntabwo ubyibuka. Wowe umwe wanganiriza iki? Wowe uri umuntu twaganira ukamereza impanuro. Ugiye kuzigwara. Genda ukomeze ukunde musaza. Ambo. Tumbwira rero buriya mvuye mu masengesho buriya na mama wawe nari maze igihe ntamubona ndamubwira nti reka nyure hano tuganire rero bigire ubuzima busanzwe. Nziringira namba ntayindi nzira mu nzira zanjye. Yaba uruhande rwawe yaba uruhande rwa Benjamin nawe ntaze yajya rero bafasha kandi uriya na Frank nawe akusinya. Frank karaza gute kandi wowe wanyise Frank. Benjamin cyangwa Aunt. Benjamin. Action. Dina ayo masahane yayashize hewe. Ntabwo byakunda. Aranze. Asiyanze ubwo ngo urerekana amasahane aho ari. Wowe icyangombwa ni ukutebuka. Ndiyangiye. Mood. Okay. Cyo mbere. Ariko mwagatekeye pe. Sene. Arabimaze. 3 mood. Action. Stile. Mama wajya uba romantic. Ntabya romantic. Mama muhobera. N'abagabo bagenda baduca inyuma buhoro buhoro kubera imyitwarire yacu mibi. Yo kutaba romantic. Nawe ngo ndaza kwibera hano. Mama wabaye romantic. Mama ushobora kuza mama wanjye kuza kumuhobera. Uri kumubera wowe kubera iki? Ndakura. Uko mwaje mugabanya umuteto. Buretse ntuze kundeba mu maso. Ntabwo njya nkureba urabizi duhita duseka. Mama ni ukuri ibibazo mfite ubu noneho nta nubwo nemerewe no kuba natwara n'imodoka ni ukundenza umuhanda gusa. gutangira Hasi ibibazo se. Ugiye gutangira Ndabizi ko uvuga. ngiye kubivuga. Oya, ugiye gutangira uvuga mama nta kibazo afite, mama nta kibazo afite. Sound igiye kuzima. Nyine urashaka kumwereka ko nta kibazo ufite kandi ikibazo ugifite. Ndamubwira nyuma. Yewe. Okay. Go. Twagiye. Ndahita musubiza. Ese mama, turateka iki? Genda urebe ubugari buhari. Ko musubiye inyuma mwebwe? Siko batubwiye. Umwaranse wowe umubwire wenda mwamubwireho. Hariya ntarahagurukiye. Tangira wivumbura ko utari busubire ku Ntabwo njyewe nsubira kwa murokore rwose. Bavuze kazungu. Kazungu avuze. Kazungu. Kazungu na bamu. Yambwiye kazungu nawe bari bumfata. Nta kibazo kwa kazungu. Ese ko wisaba kazungu nta. Twagiye. Wowe. Iyo ambonye atangira kumbwira iby'imisatsi yanjye, inzara, ibintu nk'ibyo ngibyo, ndagira ngo reka mujyane muri mood. None tuvuze mood, wibuka kubabwira ibyo. Action. Ariko ntabwo ujya wibuka neza ibya so na nyoko, ntabwo ubyibuka ku buryo bitaguhaye isomo. Mubwire ati ujye uvugana na bariya bantu gutera ubukene. Reka ntabwo mba ndi kumwifuriza ibibi, ndi kwanga yuko uvugana na bariya bantu kwanduza ubukene. Mwana wanjye, ntubibona? Reka na papa wawe buriya niko yakumva. Uzi ko arimo kumbwira nawe nkabona ni ibya nyabyo. Noneho Tracy nangira nkatinze, mpita numva mbuze ahantu uri buhere. Ahantu uri nkumva hari icyo uri kwibagirwa, rero nkakubwira nyine ucyongeremo. Njye ndongeramo iki se? Njye hari ibindi bibirenze. Uri kumusaba imbabazi nawe uravuga iki? Wowe uba wumvira gusa. Urugo rw'abandi. Ba aunty b'iyi minsi se, ningenda ndaca hehe? Murakatingira ahubwo. Batazagutera ubukene, ngo batazamutera ubukene. Batazakwanduza ubukene, banga ubukene. Siko wikubaka umuntu bikavaho imico ikagufata. Buriya niba afite n'imbaraga si. Batazagutera ubutindi bw'iwabo n'iki n'imico mibi yabo. Ubwo nibwo uri buzane bya byo mu rugo nyine. Nibyo nanjye kuvuga, ariko hari ibintu wari buvuge muri scène byanditse, simbyibuka. Ibihe ni ibihe nari kuvuga? Ntabwo mbyibuka. Runguruka undebereho nahita mbi. Steve musanze mu gikoni, musanze hanze. Mood. Iyo mpagaze rero mva muri mood. Mood. Action. Ahubwo ukaza ukajya hanze, ukajya kwihererana n'abakozi bo mu rugo n'imirimo barimo, ubareba ubwo baba bakora bwose, n'imyanda baba bafite, ibintu byose bibi byose baba bafite, nibyo uba uri kureba, nibyo uba ushaka kubakopera. Narambiwe njye, ntabwo nshaka kuguma muri iyi. Nibyo nyine, nawe twamutegereje twamubuze, yakabaye yinjiye uno mubyeyi. Murimo muramenera amatwi. Sorry, uyu mubyeyi yari kwinjira. Ntabwo gishobotse gute umuntu umwe ananira abantu? Uyu nguyu. Kazamo. Injira, injira, niyinjira reka turebe ibyo uri kuvuga. Mood, mood. Action. Njyewe ntabwo nshaka kuguma muri iyi nzu, ni ukuri. Njyewe nshaka kwigendera, iyi nzu yanyu ndayirambiwe, ibintu bya hano byose ndabirambiwe, ntabwo njyewe ngomeza kuguma aha ngaha. Ko nzanye umutima mubi, ko ntangiranye umutima mubi? Umutima ube mwiza biragora. Umujinya wose ndawukura ajya Taniya. Tani yari mu nzu. Ari mu nzu. Tani ba mu bahungu, ba mu bahungu. Ceceka. Wagiye ni iki ntakora ngo mbihanganire? Mood, action. Aho irangiza. Birarangira ugiye wese. Njyewe nguseze uyu nguyu nyine, ngiye gusezeranyije ejo. Ejo mu gitondo uzagaruka. Nkayaguhereza, maze uwo Yesu uvuga watwanze, maze ejo azaza. Yesu aje mutese kandi. Maze wowe rero urumva. Sawa, ntacyo. Dukomeze. Ubwo birangiye Yesu aje. Twagiye. Ntacyo. Ni ukuri kw'Imana, uwo Yesu ejo azayaguha, ejo uzaza. Mami yarasetse nanjye birananira. Nanjye utumese. Si twari twagavuze se? Oya, gasubiremo. Ubwo ndamenya aho ndi buhere koko. Na Yesu ajyaga tuba. Okay, sawa. Sawa. Nibira naba nabi urabona mfukamiye kuko turashaka kutubabarira pe. Sawa ngahe. Na Yesu turatumusenga akanga kutwumva. Numvaga mutereka niyo mpamvu. Basi sorry. Mood. Action. Uretse kutubwira uraza kuza uyu nguyu avuze ngo Zivugije induru inzara y'ishuka. Tani yashimira cyane. Ntabwo twari twahagera. Cyane Frank. Frank amubwira ko azahamujyana. Navuga ngo azahamujyana ni mu kazi. Uhite wice. Uhite ufata umujyana ukubite. Kugira ngo twumve ari we uzambarushemo cya kigoma. Kubabarira rwose zacyo. Let's go, let's go, let's go. Hanyuma se ninjije. Niba winjira barahita bikanga bafatanye kandi waramubushije kuvugana n'umukozi. So ubafatiye mu cyuho noneho dore bafatanye gutya mu ntoki. Oya aba yamufashe ari kumusirita. That's why. Wow. Noneho ngiye ninjire barebe gusa nta kintu uvugane n'abantu. Oya ntacyo uvuga. Urahagarara urebe n'umujinya cyane. Urebane umujinya cyane. Barebe. Hanyuma iyo yatangiye ninjira se mpagarare hehe? Aho ngaho uhagaze. Aho ngaho aguma aho ngaho. Arumara aragufata. Tontara bagufite kandi nuza wirabura uzamenye impamvu. Izo zidahagije. Tugende rero tugende. Arumara ntabwo yangira igikara. Ngaho kora. Twagiye mu bakecuru. Genda dukore imutu. Aha. Turayibuka. Wowe uhita umbwira wari ugeze ku bijyanye n'uko ugiye kwiruka. Bagiye kutwiruka n'umutima wanjye. Uncira agasiri gusa muteretse. Oya. Ndavuga. Mvuge. Yivuge ngiye. Iyihe se? Mbaze nindangiza kuvuga ibya ikimbizi bwogere. Ikimbizi bwogereho. Nimara kubwira ko yaranze icyo kunywa tutaziranye. Okay, namba ari umwenda uri kubuje. Naho no kwifata. Ahita mbwira yagende. Mwumvugije. Ahita amubwira ati Frank nkubone muri salo. Ndigabanyira ariko umukobwa wanjye muto. Mva mbese twagiye. Nshaka kumva ko action. Sikihomanza. Utavuga. Cyenda shoshe Tarengana na bishoje. Uvuga ngo nuko yaranzaniye. Dusubiremo. Action. Aramaye bwo. Aramaye bwo. Ndashaka guhita nyikuramo narebe. Ndeka mpite nyikuramo. Ndahita nyikuramo. Cyane ndahita nyereka inyuma. Harimo shadow ya hatari. Ndahita nyikuramo. Inde? Njyewe afite amaguru. Ntabwo ari Ati wacu ntabwo aba yikora, uramubona ariko kirimo kirakuzuminga. Noneho yambaye imisatsi y'umupfumu. Segonderi yose twariganye. Yose se yararangije, nababwiye tonto. Yarizageramo hagati. Okay. Twariganye basi, ariko sinzi ariko ukuntu byagenze. Okay. Njyewe twarakomeje. Okay. Rekera aho, nabyumvishe. Action. Steve, ugiye kurakara. Ngiye kugitera urushyi ahubwo. Ni wowe urahita urakara, ati ntabwo mbitiramo umuntu nkunda. Ndamubwiza ukuri. Ugiye kurya iginani, hanyuma guha urushyi. Mpite muha urushyi. Namara Siko kumuha kanyuma urushyi. harira. Niko anti ntabwo dukundana, uri kumva? Bamusomere. Ntabwo dukundana. Noneho njye nkubwire ngo Frank. Ubu uretse mbanze nkubwize ukuri muhe. Urabanza ume toto nyine. Byose by'umutungo birashira. Mode. Action. Uzumvira nde wundi? Igicucu gusa ni ukukibona indeshyo. Ntabwo ari njyewe, ni navuze. Koko Mana, si ibintu nk'ibi mwabivuga ngo museke gutya? Muri mu cyumba se. Museka neza. Action. Njye rwose anti ntabwo rwose ibyo bintu urimo kumbwira njyewe nabyemera. Ibintu byose birarangira. Uyu mukobwa uba ahangaha bari bafite ubuzima bwiza, reba ukuntu ameze. Njyewe uko nakuze wowe urabizi kundusha, reba ukuntu ubu ngubu umeze. Ariko Ntabwo Frank, wambwira ngo nkunde umuntu, Frank! ntabwo wambwira ngo nkunde umuntu ngo njye namukunda ngo bikunde. Kuki nkubwira ntiwumve? Haguruka umukubite kwa kundi, haguruka. Uzi urushyi amaze kuma wowe. Haguruka nyine, n'umujinya, n'umujinya. Batugende. Ndishaka turare. Kamite nkomeze kugira ngo ye gutinda. Mode. Action. Ibyo bintu ushaka ntabwo bizakunda, ntabwo bizakunda. Cucu bakibona igicucu. Mama, wimubeshya, amafaranga yabonetse. Yabonetse, ntarayabona. Steve, ntabwo ari wowe uvuga wimubeshye, ni mama ukubwira ati wimubeshye, garuka. Igo. Mama ni wowe ukubwira ati wimubeshye, wowe ugiye kuvuga ati Amafaranga yabonetse. Watuje, ngwino gahoro witonze, urabanza umwumva, ariko ibintu ari kwibaraguza. Ayiwe we, iki kintu kindusha imbaraga, bagarara. Bagiye mu mode bavuga. Mama, wigira ikibazo, amafaranga Mpita ngenda. Uri kunyumva? Mama, wigira ikibazo, amafaranga yabonetse. Mama wanjye ntabwo nawe winyongeje ibindi. Ndahagarara hari. Wibeshya landlord dore ari ahangaha, uragira ngo agende nta mafaranga afite, uri kumubeshya gusa. Nakanzemo utunyenyeri twawe. Nomero ntari buze. Mani waretse gusa. Twagiye. Mode. Mbese usanzemo iki? Akanyenyeri. Akanyenyeri konyine. Mode. Mode. Action. Muri flashback kumva nyine ibyo ari kukubwira, hanyuma wowe ugiye wumvishemo umusore, ko umusore yaguhaye amafaranga, bivuga ko hari umusore uguha amafaranga, bivuga nanjye wampaye. Ubwo tugiye gutangira aho ngaho. Nyine mwishimye n'akana kakishimye, ukabwira ko uraza kuyamuhereza amafaranga yo gusa uko uyafite, ngaho tuza ndaza kuyaguhereza. Ubwo tugiye kongera guhera aho ngaho, kureka nkubwire ukuntu byagenze. Tonto, umugera urazamutse muze. Kino cyane ndimo kukibona neza. Njyewe sinzi aho bari kujya. Twagiye mode. Action. Mama, reka nkubwire aho nayakuye. Keza nahita avuga ko azahita asubira ku ishuri, agiye kuri ririya shuri ntaryo ushaka. Uzana ibintu byinshi muri wowe. Nyine ugiye kuvuga ibibazo byawe byose wishimye kuko nushaka guhaguruka usereburetinge ko ugiye gusubira ahantu heza. Nyabana ntuhaguruke. Imodoka yacu iragaruka, imodoka n'abantu batantine turababwira bagaruke, ntabwo ndi bwongere kugaruka hano, sibyo? Ubu tuvuga si imyaka ishize ubwo ngubu bariya batantine ntibashatse, turashaka abandi. Dukomeze. Action. Tani, meze neza se? Cyane, si neza. Wowe se? Nanjye meze neza. Byiza cyane. Tani, Ka. nubwo wenda ari ibintu bitoroshye cyangwa se bitapfa no gukunda. Afite ikihe kibazo? Nta kibazo mfite, iyi condition irimo ndayireba, ndanabizi neza, ariko buriya ngenda gukunda. Nzi twari gutangirira hehe? Ibyo kwishyura. Yagiye. Oya, ntari Ngaho kubyanga. tugende. Byibuka nkuko wowe wisunzenamo ngeze ngo ufite ikibazo bwagiye. Tugiye kuba Hello. Ok, ugiye kuba amazi yawe umeze neza, uhita utangira ushimira twagiye. Let's get it. Action. Thank you. No. Wakoze se ukoze iki? Oya, kubikora ni ibibi. Ibiki mushaka ko Okay, ntacyo. Ngaho tubwire uko tubigenza. Nambwira ngo nanjye Ingingo. ndagukunda, mpite muhobera. Frank. Anti wabaretse nkamubwira icyangenzaga gusa. Frank, ni iki ntakoze kugira ngo nkubwire wumve? Wagiye hasi kandi mu kanwa. Wari uri hejuru ameze Icyo nk'intare. kibi cyo gukatinga. Intare y'ingore. Nyuma nyine ugarukemo uturamo wica amagini. Mode.